Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze, umukunzi w'ibiganiro byacu bya Afro10 TV. Ngendihiro Willis, ndagira ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Amahoro y'Imana abane nawe. Hari saga zimaze iminsi zivugwa kuri Vestine, uyu nguyu uririmbana na Dorcas. Bivugwa yuko ngo umugabo we batabanye neza. Hari n'abagiye bashyirwa mu majwi y'ukuntu ngo bagiye bamugira inama zitari zo. Ibyo byose nibyo nagira ngo tuvugeho gatoya rwose mu kiganiro gito cyane tugiye kugirana aka kanya. Uyu mwana mu by'ukuri, nk'uko yabitangaje, wenda nubwo nta kintu babivugaho cyangwa se wenda benshi bakabica amazi bakagira ngo ni ibintu biri aho, ariko mu by'ukuri uyu mwana byanga bikunda kugira ngo yandike ibi bintu yarababaye, nk'uko byagaragaye mu kiganiro bakoreye i Vancouver kwa Emirene, akagira ibyo ashaka kuvuga, Emirene akamubuza, akamubwira ati: "N'ubundi nzabivugira kuri Instagram yanjye, nanjye mfite platform yo kubivugiraho." Ariko ni ukuvuga yuko aba bose bisa nkaho bari babyihishe inyuma. Njyewe bikimara kuba ubundi ibi bintu ngo by'ubukwe n'iki no kumva ngo bazabana byonyine, njye numvaga ibyo bintu atari byo. Njye natangiye gutekereza ati: "Ese Idrissa Ouedraogo ni muntu ki?" Ntangira kwibaza ibintu nk'ibyo ngibyo. N'inshuti zanjye tukajya twibaza ibyo bintu ati: "Se ni muntu ki?" Abantu benshi ngira ngo no ku munsi w'ubukwe, igihe bakoraga umurenge, batangiye guteraho commentaire bavuga ati: "Byanga bikunda uno mwana baramugurishije," ati: "Byanga bikunda uno mwana ntago yari ibintu bye yitekerereje, ntago ari ibintu byari bimurimo." Of course, byanga bikunda nk'uko yabyigaragaje yuko ngo atabyishimiye, ibyo ari byo byose ntabwo yishimye, kuko byanga bikunda ubwo ngubwo baba baragize gute, baramuhemukiye. Uyu mwana ngo ni Vestine, mu by'ukuri yari akiri na muto, unarebye n'ikigereranyo cy'imyaka uyu mugabo amurusha, ni imyaka myinshi cyane utapfa kuvuga ngo ni imyaka mikeya umuntu aba akurusha. Hari ibintu byinshi cyane aba akurusha bituma atikomereza kaminuza. Icyo ni kimwe mu bintu yahombye. Kubana n'umuntu udakunda, icyo nacyo ni ikintu uhomba, uhomba amarangamutima mu buzima nyine. Hari ibintu udatekereza, si ugendana n'urungano, nyine uba ukuze imburagihe mu by'ukuri. Atari yarya ubuzima, aribwo agafaranga kagitangiye kuza, izina ryarabonetse, ibintu byose. Undi muntu washyizwe mu majwi, bivugwa ko mama we bitewe n'ifaranga ashobora kuba yararyumye, akabwira umwana ati: "Genda ukore urugo," ati: "Bizakunda." Noneho byagera ku kasamutwe k'umupasiteri witwa ngo Jackson, uriya wabasezeranyije, ngo wagiye amugira inama, amubwira ngo urugo ngo ntabwo ngo rwubakwa n'urukundo, ngo rwubakwa n'ubwenge. My friend, nagira ngo nkubwire ni mu gihe nta rukundo ufite, nta n'ubwenge uba ufite, kubera yuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo ibintu byose tuzi hano ku isi bizashiraho, hasigara urukundo gusa. Bishatse kuvuga yuko kubaka bizashira, ikintu cyitwa guharara bizashira, imitungo izashira, ibintu byose, ubwo bwenge buzashira, ariko ikintu bita urukundo nicyo ngo kintu kizasigaraho. Rero urugo ntabwo rwaba urukundo rudahari. Uwo nawe namushyira mu bantu batamubaniye neza. Haba na Emirene wamanaginga, nk'uko bamanaginga mu by'umuziki bakabona n'amafaranga, ariko yakabaye abagira n'inama mu bundi buzima. Ntabwo nzi ikibyihishe inyuma, ariko mu by'ukuri uyu mwana nk'uko yabitangaje, urumva yaba ari ku babyeyi be baramutereranye, Emirene wamanaginga aramutererana, pasita we Jackson aramutererana. Njye uko mbyumva rero ni uko uyu munsi wa none atagikeneye inama y'undi muntu uwo ari we wese, ahubwo uyu munsi wa none icyo numva cyo akeneye icyo bita umwanzuro we bwite, gufata umwanzuro akavuga ati: "Njyewe ibi bintu ndabihagaritse," akavuga ati: "Njyewe ibi bintu bivuyemo uko byagenda kose." Yarangiza wenyine agafata umwanzuro we ku giti cye, akagira gute, akabivamo nyine, agatangira ubuzima bushyashya, kubera yuko mu by'ukuri bigaragara yuko atabayeho ubuzima yifuza cyangwa se atabayeho ubuzima bwiwe. Aho ngaho niho nabicumbikiriza, cyangwa se icyo ngicyo njye nicyo nabivugaho, nk'uko nari nabikubwiye mu kiganiro gitoya nagira ngo tugirane. Ahasigaye ukomeze dukurikire. Ciao ciao.